Uwiteka urutare ruzima, urutare twegamaho ntitunyeganyezwe. Mu isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi, uri kumwe na Prophet Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo, by'umwihariko uyu munsi ku itariki 16 z'ukwezi kwa karindwi 2025. Umwuka w'Imana akuntumyeho, arambwiye ngo agiye kuguha ubwenge buzatangaza abantu benshi. Rangurura uvuge ngo haleluya. Turasoma ijambo dusanga muri Timoteyo wa kabiri igice cya mbere umurongo wa 7. Ijambo ravuga ngo kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye umwuka w'imbaraga n'urukundo n'ubwenge ushingiye ku kwirinda. Haleluya. Ndagira ngo sengane nawe muri aya mavuta, sengane nawe muri izi mbaraga. Uwiteka akwitamururire, Uwiteka akwigaragarize, Uwiteka akuzure, Uwiteka akuzuze mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Haleluya. Kuko tutahawe umwuka w'ubwoba utugumisha mu bata, ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga, umwuka w'ubwenge. Haleluya. Ushingiye ku kwirinda. Ndasenganye nawe uyu mwanya kubw'iyi message. Imana yacu itanga ubwenge. Ijambo riravuga ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikongera rikavuga ngo ushaka ubwenge abusabe Uwiteka. Imana yacu yuzuye ubwenge, Imana yacu yuzuye ubuhanga. Niyo mpamvu ijambo rivuga ngo nta bwenge cyangwa inama yabasha kurwanya Uwiteka. Uwiteka ari hejuru yabyo byose. Uwiteka ari hejuru yabyo. Uwiteka atanga ubwenge. Uwiteka atanga ubuhanga. Hari umujyi umwe ba Petero binjiyemo, barimo babwiriza, bahanurira abantu benshi, babwira abantu iby'ubwami bw'Imana. Mu gihe bavugaga iby'ubwami bw'Uwiteka, bavuga ku mbaraga z'Imana, ngo abantu babatega amatwi babahanze amaso, ngo babona bafite ubuhanga bukomeye cyane mu byo bavuga no mu byo bakora. Ngo batangira kwibaza amashuri bize, ngo baza kubona ko batize, ngo ariko bibuka ko bagendanye n'umwami Yesu. Haleluya. Imana yacu ni Imana ibasha gutanga ubwenge, ni Imana ibasha gutanga ubuhanga. Kandi uyu munsi wa none Uwiteka aguhaye ubwenge. Iravuze ngo nzakwereka inzira uzacamo. Abigishwa bakesheje ijoro ryose baroba babura amafi, ariko Yesu abaha ubwenge, abereka ahantu bari bushyire inshundura zabo. Babikoze nk'uko umwami Yesu abibabwiye, ngo baroba amafi menshi. Hari ubwenge Imana igiye kuguha buri butume ibyari byaranze bigushobokera. Hari ubwenge Imana igiye kuguha buri butume byemera. Hari ubuhanga Imana igiye kuguha bugiye gutuma bikunda. Ndasenganye nawe mu mbaraga z'umwuka wera. Ndasenganye nawe kubw'amavuta adasanzwe, ngo izi mbaraga z'Uwiteka zikuzuze. Ndasenganye nawe ngo aya mavuta kwambare. Aya mavuta yambaye ubuzima bwawe. Aya mavuta yambaye imibereho yawe. Rangurura utere haleluya. Ugendere mu mavuta, ukorere mu mavuta mu izina rya Yesu Kristo. Igihe cyo kunanirwa kirimo kirarangira. Igihe cyo gutsindwa kirimo kirarangira.
igihe cyo kunanirwa kirimo kirarangira. Ubwenge Imana iguhaye buzatuma ushobora. Ubwenge Imana iguhaye buzatuma utananirwa. Ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe, ngo ariko abategereza Uwiteka ntibazananirwa. Imana iguhaye ubwenge butuma utananirwa. Imana iguhaye ubwenge butuma udatsindwa. Mu izina rya Yesu Kristo ndasenganye nawe mu mbaraga zikomeye. Ndasenganye nawe mu mavuta adasanzwe. Ndasenganye nawe ngo wuzure umwuka wera. Ndasenganye nawe ngo wuzure amavuta akomeye cyane. Mu izina rikomeye rya Yesu Kristo ndagushimye Uwiteka. Kuri Imana itanga ubwenge, uri Imana itanga ubuhanga. Reka buri kintu cyose kitavuga Imana cyashaka kwataka uyu mwene data gikurweho. Reka uyu mugambi wa Satani uve ku buzima bwawe. Shyira ikiganza ku mutwe wawe, shyira ikiganza ku ruhanga rwawe. Vuga ngo mu izina rya Yesu Kristo nakiriye umwuka w'ubuhanga, nakiriye umwuka w'ubwenge. Ndagendera mu bwenge, nzakoresha ubwenge n'ubuhanga mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Haleluya. Data urakoze ko mwene data umugiriye neza. Urakoze ko umwambitse imbaraga zikomeye. Urakoze ko umwambitse umuriro w'umwuka wera. Urakoze ko urimbuye ibyari gutuma arimbuka. Urakoze ko unanije ibyari gutuma ananirwa. Mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Haleluya. Turimo dusenga, ndagira ngo ufatemo akanya usenge. Uvuge ngo uri Imana igira icyo ikora. Urakoze Mwami kubw'icyo ukoze. Ijambo rirambwiye ngo ubwenge yubatse inzu ye ku rutare. Iyo ufite ubwenge wubaka ibintu bidasenyuka. Iyo ufite ubwenge buvuye ku Mana wubaka ibintu bidasenyuka. Wubaka ibintu bitari bunyeganyezwe. Wubaka ibintu bitari bunanirwe. Ndimo ndasenga ngo izi mbaraga zigutwikire. Ndimo ndasenga ngo ubu bwenge bugukoreremo. Ndimo ndasenga ngo ubu buhanga bugukoreremo. Mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Data urahambaye. Data urashoboye. Urakoze ko uyu mwene data umuhaye ubwenge bwo gutsinda, ubwenge bwo guhishurirwa, ubwenge bwo kubaka ibitananirwa, ubwenge bumwinjiza ahantu hakomeye, ubwenge bumuhuza n'abakomeye. Igitondo kimwe Imana yabwiye Dawidi ngo nagendanaga nawe aho wajyaga hose, nkarimburira abanzi bawe imbere yawe. Iramubwira ngo nzaguha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye bo mu isi. Ubwenge Imana igiye kuguha buzagukomeza. Abantu bazakwita umuntu ukomeye. Hari abantu bakomeye my friend, abantu bakomeye. Bibiliya irabivuze ngo nzaguha ubwenge bukomeye nk'amazina y'abakomeye bo mu isi. Ubwenge bugukomeza, ubwenge bukubakira, ubwenge haleluya buguha inshuti, ubwenge buguha haleluya kurobanura byinshi bitandukanye. Urakoze Mwami ko ari icyo ukoze mu izina rya Yesu Kristo. Muri uyu mwanya rero ndimo nsengera ubwenge nk'uko umwuka ambwiye. Nabwiwe ngo hari umuntu umaze igihe yumva amajwi amubwira ngo ugiye gupfa. Uyu muntu Uwiteka aramubohora. Uyu muzimu umuvugira mu matwi yambuwe imbaraga. Hari umuntu mu bantu bakurikiye iri sengesho umaze igihe afite isereri ikabije yamuteye ubwoba, cyari igitero cy'umwanzi. Iyi sereri Uwiteka ayikuvanyeho. Wakiriye gukira, wakiriye ububasha bushya bw'umwuka wera. Hari umuntu wari urwaye umutwe udakira, Imana ngo iragukijije. Mu bantu bakurikiye iri sengesho hari umubyeyi wari urimo usengera umwana we. Ejo wari ufite isengesho umusengera,
uyu mwana ngo ntabwo azakorwa n'isoni, ni ku Uwiteka avuze. Mwakire ubutsinzi, wakire kunesha, umuryango wawe w'umuryango w'ubuhamya bw'Uwiteka, mu izina rikomeye rya Yesu, amen. Sengeye buri wese mwami ngo agendere mu mavuta y'ubwenge buvuye ku Mana, ubwenge Uwiteka atanze uyu munsi wa none, izina ryawe Yesu rishyirwe hejuru, amen. Kamvuge ngo haleluya, Imana y'amahoro iguhe umugisha. Nashyizwe n'umwuka w'Imana ku mutima kugira ngo sengere abantu bapostinga iri sengesho, abantu dufatanya kwagura ubwami bw'Imana. Haleluya, Imana ibarinze kuriganywa, Imana ibarinze inyatsi, Imana ikurinze kuriganywa mu buryo budasanzwe, kandi hari ikintu cy'umugisha ugiye kwakira vuba aha ngaha mu biganza byawe. Wakira ubuhamya, wakira intsinzi mu izina rya Yesu, amen. Kamvuge ngo bye bye.